Mwabarozi mwe, reka mbabwire, mwabarozi mwe, kandi muri hano. Waraje ufata uburozi ubuhereza umukobwa w'umuturanyi, baramuhamba, baramwibagirwa, kandi wabyaye umuhungu. None utanditse kumubaza ngo: "Mbese ko utashatse imyaka 40, umaze iki?" Ngo: "Nta bagabo babiri mu nzu." Ngo: "Mvira mu rugo." Asohoze nde ko wamupfakaje? Twarababebeje, turabinginga ngo nubwo ari umurozi ni umuturanyi, nubwo ari umubeshi ni umuturanyi, reka tumwihorere abanza akizwe. Ibyo ntabwo bikiriyo, apfe natwe dutambuke. Herode agomba gupfa. Haleluya! Rero mukecuru yangiriraga icyizere, akambwira ati: "Ubwo ari weho wa nyuma, mwana wanjye, wihangane usome." Ariko nari mfite abaturanyi babi bashobora kuba bameze nk'abawe. Hari ibitongore byandika abana mu mashuri byitwa Compassion, sinzi uko mubyita, bagatangirira abana bakiga. Banyanditse ubwa mbere, uwari uri ku kanisa yo hasi baranyandika. Bageze hejuru ku parish baransangura, kuko uwandikaga n'uwasanguraga bari abavandimwe kandi duturanye bose. Ubwa kabiri barongera baranyandika, ngezeyo baransangura, bakaguma barashiramo abana babo, bagashiramo abuzukuru, ibageze imirunde 4. Reka nkubwire, muri iyo mirunde 4, mu bana bo banditse, umuntu ukomeye uri muri abo ni uwashobora kugura waragiye 500. Ngo Imana irabimbwiye, ngo icya kabiri, ngo irambwiye ngo ugiye gupfa, ngo kuko wakomeje kuyibuzabuza, ngo kandi ukunze no kunywa itabi. Ngo ikimenyetso, ngo Imana irambwiye ngo no mu rusengero waje muri nkoye, ngo mu mufuka gwawe harimo iki? Haleluya! Hari ibyagutahiriye utahaye karibu, hari ibyaje iwawe utaje kwakira. Ariko reka nkubwire uyu munsi, bitarapfa ngo bizike, ntabwo uzapfa. Ugomba kubishingura kandi n'ababikoherereje bakabireba. Hari abantu bari gusaba icyo gihanga, wowe ukireba ngaho kidafite akamaro, ariko hari abari kuguhekenyera amenyo. Akandi kantu, ntuzabona umuturanyi akize, narakababwiye no ku online, ntuzabona umuturanyi akize, uzamusengera aguma akize. Nakena azatekereza icyo gihanga cyawe, isente zirimo. Musengera aguma akize. Haleluya! Tusanyuse kukuraba, ssebo. Tukwaniriza mu erinnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama Katonda yakwebembire, yakwiha kuri e birananiye. Turakwakira mu izina rya Yesu Kirisito. Akazindaro ni akawe, mubyeyi. Imana iguhereze umugisha. Tuje dutekereza iby'Imana idukorera, mbega ukuntu itwitaho cyane, mbega ukuntu izirikana mu buzima bwacu buzima. Tuyishime tukiriho. Biratangaje cyane iby'Imana idukorera, ariko ikibabaje ntitujya tubyitaho cyane. Nyamara Imana ni nziza, niyo igomba kuturengera. Tweyanza, ssebo pastor, kutwaniriza wano. Ologedde kanange noogere ekirungi ndumanyi bulungi. Aravuze ngo icyiza aruzi neza. So Mukama abawe omukisa. Imana ibahe umugisha. Amanya bampita Emmanuel. Amazina bamwita Emmanuel. Abo ku Zoom tumanyiganye. Abo kuri Zoom baramuzi neza n'ijwi bararizi. Nitwa Emmanuel Ndayisaba. Yagerageje. Situziranye, haleluya. Amen. Uyu ni munywanyi wanje n'abandi bose. Amen. Dear, I'm very happy, cyangwa se ndanezerewe. Nabigenda kubisobanura nabyo. Ndanezerewe, Imana ibahe umugisha. Iwacu ni hano hepfo gatoya, ariko abavandimwe ni benshi muno. Nshimye Imana kuba twaje aha ngaha. Ntabwo nari nzi ko ndi bubishobore, nari ndi kubona bigoranye, ariko Imana yabikoze, izina ry'Uwiteka rishimwe. Rero abavuye i Rubavu, mwe kwishima cyane nk'aho mwaje kuduhingira muri mu murima wanyu. Ubu se hari uwabahamagaje? Icyakuraye ku mutwe nicyo cakuzinduye, none uje kukinzanaho nje wowe wasanze hano, kandi hari icyo dupfa se? Ntacyo. Haleluya. Amen. Rero iyo uzi icyakurayeho kikakurara ku mutwe, ukarara udasinziriye, niyo mpamvu wazindutse kare. Amen. Njyewe iwacu ni hano hino, kandi ndi umufumbira nk'ibyo nyine. Umurimo wanje ndi umunyamakuru, niwo murimo nize. Haleluya. Amen. Ngira ngo radiyo zacu zikunze kugera hano, siko Muhabura? Yego. Muhabura nayikozeho. Yego. Haleluya. Amen. Ubwo si nta abakuze namwe muranyobewe? Si turaziranye? Yesu ashimwe. Amen. Namwe abo tutaziranye, ayo niyo mazina yanje. Nkunda Imana, ariko ikinejeje cyane ni ukubona ibi bintu mwabipanze nka guca, nkabona byaciyemo. Niba intoki ntacyo zibaye, dukomere Imana amashyi. Rero nubwo nta ruhare wagizemo kugira ngo bibe, nawe Imana iguha umugisha kuko uri gushusha intebe. None nubwo nta ruhare wagize kugira ngo bibe, kaba turi kukwinginga ngo ukome n'amashyi ukanga, nawe Imana iguha umugisha, uri gushusha intebe. None se hari umuntu ubuze icyo akora? Ubuze izi ntebe zitarimo nkamwe, nabwo nta kundi byagenda. Imana ibahe umugisha. Ndi umugabo mukuru, mfite numiwe. Uno mubyeyi yavuze ngo afite umwana w'imyaka 32. Ndavuga ngo uyu ni mama. Ni ukuri urwatwe tugusaza, niba ari ukurya nabi byo mwe mwita ngo ni ukurya neza. Mfite imyaka 33, ndi kuja kwegeza 34. None ngo afite umwana wa 32, uriya si mama? Ubwo ni ukumwubaha. Rero nkunda Imana kandi ndi umuvugabutumwa, kandi ndanezerewe cyane. Uyu niwe Murundi wanje wa mbere ukandagira muri kano gace aho nanyuze muri uno muhanda wa koransi cyangwa se wa kaburimbo, nk'uko mwe mubivuga. Ibyino ntabwo mbizi neza. Nanyuzemo ndi kuja mu Ruhengeri kuguramo piyano. Nkunda piyano, nkunda ibyuma. Rero iyo bitahaba bihari, nari niteguye ko ndicarira ku mabuye iminota nk'itanu, nkongera nkagenda. Ibisigaye Imana ibahereza umugisha. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ko numva ari umwe uvuga, nkaba mfashe ebyiri. Okay, Imana ibahereza umugisha. Rero nta kibazo, niba bibaye ngombwa. Ubundi nababwiye ngo ndi umunyamakuru, ngomba kubanza nabaza kugira ngo bitaza kugenda nabi. Kandi ubundi mumpaye iminota ingahe? Zibaye saa 10:10. Mwe ziracari saa 9:10. Ntabwo mbizi ibyo ndi kubara. Ibyo ndi kubara ni iby'iwacu. Hari kurengamo iminota 14. Ubwo rero ndi buze gukoresha iminota mikeya nanje kugira ngo tuze gufata igihe. Turabakiriye rero, Imana ibahereze umugisha. Kuko nababwiye, nitwa Emmanuel Ndayisaba, kandi iwacu ni hano hepfo. Ariko Imana ikomeze kubana natwe. Haleluya. Hari mushiki wacu wigishije aravuga ngo hari ibyaje utabihaye karibu. Haleluya. Nibutse neza, hari iminsi twize ijambo ku online, mbigisha ijambo ndi kubabwira ku mudiyakoni. Mushumba, uracabyibuka? Nabigishije ku mudiyakoni. Kanongere mbyibutse abataragize amahirwe yo kubyumva. Namwe mufite isimu nk'iya mama, mwihangane mbibabwirira aha naje. Haleluya. Rero ngo umudiyakoni yari ari aho, ariko arwanya umushumba, ariko yamurwanyaga biciye mu bantu bari inyuma. Nuko mu gihe cyo gusenga nk'iki, mudiyakoni barasenga, barasenga, kuko uyu n'uyu uwari uyoboye na wa mudiyakoni bombi bari babahaye ibyangombwa, nangwa ishiringi, nangwa ifaranga, ibyo ari byo byose, kugira ngo baze kugwisha uriya mushumba. Haleluya. Hari ibyinjiye utarabihaye karibu. Haleluya. Ariko hari n'ibyo wagizemo uruhari. Muri korari barakubwiye ngo wihangane usenge, bagusengere ushake umugabo. Ugeze aho uterekana itoragurire, none amabinga bari kuyamena. None si byo ntari wowe wabyizaniye? Haleluya. Rero ageze aho bari gusenga nk'ahangaha. Umukobwa ari umudiyakoni arizunguriza, ubwo icyo yari afite mu mufuka aravuga ati: "Nta kindi ngomba gukora, ngomba kugurisha uyu mushumba, iri torero akarivamo, amashiringi bampaye nkayakorera agasohoka." Haleluya! Ngo maze ngo umwami ngagiraho ibirori, ngo umukobwa wa Herodiya ngo arabyina, ngo anejeje umwami. Umwami aramubaza ngo: "Mbese nguhe iki? Urukumva ukeneye iki?" Haleluya! Hari abantu bari gusaba icyo gihanga, wowe ukireba nk'aho kidafite akamaro, ariko hari abari kuguhekenyera amenyo. Akandi kantu, ntuzabona umuturanyi akize, narakababwiye no ku online, ntuzabona umuturanyi akize, uzamusengera aguma akize. Nakena azatekereza icyo gihanga cyawe, isente zirimo. Musengera aguma akize. Haleluya! Ngo nuko barasenga, bamaze gusenga, ngo wa wundi ngo arizinguriza bya bindi nyine byanyu. Nje ntabwo mbishoboraga, ariko mvuga ijambo. Buri muntu afite impano ye, ariko ndabyubaha iyo uhagaze nka gutya. Kandi ikindi nanga kuvuga ibintu udashoboye gukora. Ngo mwewe ngo kuzane muje muraja gusoma, wewe utabishoboye. Wowe ngo nje ndi umwigisha, ngo mukurikize ibyo mvuga, ngo ariko mwe gukurikiza, wowe kutabishoboye. Nawe bikore tukurebereho. Ngo nuko kubera uriya mudikoni bari bamuguze, ngo yari afite ipagiti ya sigara, iki itabi nyine, arizinguriza. Ngo ko yageze ku mushumba ayikubitamo, umushumba yahumirije ari gusenga. Ngo nuko wa wundi uriya bafitanye gahunda araza aravuga ngo: "Mushumba," ngo: "Muceceke," ngo: "Imana iravuze." Atandika kuvuga nyine. Ejo bundi nari ndi kwigisha, nuko umukobwa aravuga ngo bamwe ngo utandika agakumba, ngo bavuze ngo panado, ngo abandi ngo painkiller nyine, za ndimi ari kudusetsa. Haleluya! Rero yatandika kuvuga ngo painkiller na panado, akubita ipagiti y'itabi mu mufuka w'umushumba. Nuko wa wundi uriya amaze kubireba ko bari bafitanye gahunda, araza aravuga ngo: "Muhore." Atanditse kuvuga Imana, ngo: "Nimuhore umukozi w'Imana," ngo: "Imana iramanutse." Ngo: "Mushumba," ngo: "Imana irambwiye," ngo: "Icya mbere," ngo: "Wihane abagore b'abandi." Ngo: "Haleluya," ngo: "Imana irabimbwiye." Ngo: "Icya kabiri," ngo: "Irambwiye ngo ugiye gupfa," ngo: "Kuko wakomeje kuyibuzabuza," ngo: "Kandi ukunze no kunywa itabi." Ngo: "Ikimenyetso," ngo: "Imana irambwiye ngo no mu rusengero waje muri nkoye," ngo: "Mu mufuka gwawe harimo iki?" Haleluya! Hari ibyagutahiriye utahaye karibu, hari ibyaje iwawe utaje kwakira. Ariko reka nkubwire uyu munsi, bitarapfa ngo bizike, ntabwo uzapfa. Ugomba kubishingura kandi n'ababikoherereje bakabireba. Ngo maze marayika w'Uwiteka aramanuka, ngabwira Mariya na Yosefu ngo: "Garura aho umwana agomba kuba, kuko uwamuhigaga amaze gukora iki?" Twarababebeje, turabinginga ngo nubwo ari umurozi ni umuturanyi, nubwo ari umubeshi ni umuturanyi, reka tumwihorere abanza akizwe. Ibyo ntabwo bikiriyo, apfe natwe dutambuke. Herode agomba gupfa. Adapfuye abana baguteganya. Ariko ugize ngo ubundi wowe abo bana wabyaye bameze gutyo, ugize ngo niko Imana yari ifite gahunda? Hari ibyinjiye iwawe, abana bahinduka ibirara. Hari ibyinjiye iwawe, uba single mother nangwa father, uba umubyeyi udafite uwo kumufasha, umugore ureberera urugo. Namwe iwanyu biriyo? Twe iwacu abagabo ni ukwirirwa bari kwinywera umusururu, ku mugoroba akagera mu rugo asanga watetse ibijumba, agukubita bimena akaryama. Abo nibo bagabo twejeje. Rero umugore wamutuye, sinzi niba ari hano, waragize amahirwe ukabona nk'uyu musazi, uje urashima Imana. Aho abasazi ni bake, ntabwo basanzwe. Imana iguhaye amahirwe ukabona nk'uyu musazi uri kwirirwa uravuga Yesu. Haleluya! Yego, n'abarokore hari ingeso mugira, ariko kandi ingeso z'abarokore, umurokore we ni mubi. Haleluya! Impande zombi nzifatamo. Ubundi nje ndi umuyobozi, nubwo ntiyanzuye cyane, ndi umuyobozi muri make. Abini iwacu baranzi, mfite ubuyobozi bukuru aho hirya ku district, sinzi uko mubyita nk'ibyo nyine, ariko ndi umuyobozi kandi nka guco. Ariko ndashima Imana, Yesu ashimwe. Rero iyo watoraguye utarahawe, ibyo watoraguye nta byabuza kuguteganya. Kandi baratubwiraga ngo ingata abandi bataye ngo uje uririnda kuyitoragura. Noneho uri kubona mutuye yambaye isuti, ukavuga ngo nkuriya mugabo ari uwa. Nuko Herode yabanza gupfa, nawe ugasinzira. Ngo nuko bamaze kumuhanurira, ntabwo nkunze kwibagirwa cyane, ngo baramubwira ngo ufite n'itabi mu mufuka. Yakura wa wundi wo hirya ngo weho nk'umukozi w'Imana, ngo vayo urebe mu mufuka gwa mushumba, ngo harimo ipagiti y'itabi. Yagiye kugeramo, itabi arikoramo. Haleluya! Reka nkubwire, uko ubona wahamagaje amateraniro, hakaza abagore 90, hakaza umugabo umwe, uramenya ngo intambara ibaye uzasigara n'umwe. 90 nta bihanganiraga ibibazo byo, banywa inzoga, ibintu bikomeye, abana babirara ku bwa wa mudikoni mubi. Reka nkubwire ngo hari uwo wicaranye nawe. Reka nkwibwire ngo ntabwo ariko yaje kurokoka, ahubwo yaje kureba ibyo yakuroze niba birakwica. Kundaga kubabwira ijambo rikomeye: Yesu niwe ufite ibitaro bidafite morgue. Haleluya! Reka nkubwire, uwo wicaranye nawe ashobora kuba amaze iminsi mu kabapfu, wowe ukagira ngo ni umurokore. Mbese iyo myitwarire agendamo ubona ari iy'abarokore? Mbese ayo magambo avuga ubona ari ay'abarokore? Amaze iminsi mu gasenge k'iki? None mugize ubwoba. Ubu mazima koko, uko witwaraga ubonaga uri umurokore? Reka nubwo abandi babikwakura, wowe ubona uri we. Haleluya! Umushumba aragenda. Amaze kugenda, aja mu rugo, arabona abona abana bava mu ishuri, umugore aragenda, urugo rurasenyuka, itorero risigara aho ngaho, rijamo ba bandi bari baguze abadiyakoni. Bamaze kuryinjiramo barayobora. Umushumba arabonabona. Amaze kubonabona, wa mudiyakoni agira ikibazo, ararwara. Hashize imyaka 8. Haleluya! Ntabwo bizaza vuba kuko biremereye. Ibyawe nibyo mvuga. Haleluya! Ntabwo bizaza vuba kuko biremereye. Inka yabajije imbwa, imbwa yabajije inka ngo: "Ariko wowe mazima, kumara umwaka utwite, njyewe mu mezi 4 mbaga nashize hariya 8, weho mu mwaka umwe ushize hariya kimwe, mazima koko wowe uri kubona uri gushitsa?" Inka irayibwira ngo: "Ni ukuri ushiragaho bine, nanjye ngashiraho kimwe, ariko nyereka aho abawe bari, nanjye nkwereka aho abanje bari." Hareruya! Ntabwo ako mugasobanukiwe. Apana guta imfura nk'izo nyamaswa nyine. Mubane n'abana banyu. Ndabizi abagabo baguhinduka, umugabo agahinduka. Kandi reka mbabwire, abubatse amago ni mwewe. Nje imanza, umurimo wanje nirirwa mu manza z'abagore n'abagabo. Urabonye imanza nirirwamo, nta nubwo wamenya ngo iyi myaka ndayifite. Nirirwa mu manza z'abagore n'abagabo, abagore bari kubonabona. Ariko iriya hepfo ho muzehe yabashize hejuru, ubu ngubu basigaye barakenyerera imbare mu mutima. Nawe uri umugabo utazi gukubita, ntawe wabashobora. Haleluya! Yesu ashimwe. Umushumba ko yamaze kumva ngo uriya muntu yarwaye, wa mudikoni wamushize mu mufuka ibintu, ariko ntabwo yari abizi. Ibuka neza ko yari ahumirije. Nuko abasenzi bagiye kumusengera, baramubwira ngo: "Wasenye urugo rw'umushumba, usenye itorero ry'Imana, ngo kandi ibyo bintu utarihana ngo ntabwo uzakira." Nyuma y'imyaka ingahe? 8. Barasenga, barasenga, ngo kandi ngo umugabo wari witwa guca ngo uracamwibuka. Ubwo wa mushumba byaramucanze, aja mu caro nk'iriya gushaka umusinzi uri kubumba amatafari. Aramubwira ati: "Kweri ibintu uko byancanze, nyereka uko babumba amatafari." Umushumba yinga kubumba amatafari. Umusinzi aramubwira ati: "Ariko ubundi ibyo wabajagamo ni ibiki? Biriya bintu ntabwo bikoraga. Weho inywere byeri." Ati: "Ntonda yinywa, ariko nyigisha umurimo." Umushumba arihangana, abumba amatafari, ibyambara arabigurisha kugira ngo aje arabone izo kurya n'izo kwifashisha. Ariko igihe kigeze ngo baramuhamagaza. Bamaze kumuhamagaza ngo hari umuntu ugomba kurambikaho ibiganza kugira ngo Imana imuhe amahirwe ya kangahe? Haleluya! Ibyo wakoze ntabwo ari njye bazabihanira. Ibyo wakoze nta nubwo bikererewe. Wabyifurije abandi, ariko nawe byakira uyu munsi. Haleluya! Ariko ubundi iyo mijinya y'abarokore muyikurahe? Ugasanga mu kanisa, ubwo na hano ushobora gusanga hariho abarozi. Si cohani ku kuboko ndebe. Hanika ukuboko kugira ngo reka nkwibwirire rata uwanze kuguhanika. Niba uzi ngo nyoko ni umurozi, ukaba uzi ngo mwene wanyu ni umurozi, ubizi neza, nyuma y'amezi 3 utari wamubwira ngo abireke, nta wundi munyamahanga uzabirya keretse uwaturutse mu nda yawe. None si byo mugaburira abandi mwe mutarya, ubundi ni ibiki? Nakundaga kubwira abantu, ntibaye utari gucuruza uburozi ugomba kuryaho. Haleluya. Kera baratubwiraga ngo abarozi baba muri Kongo, ngo baba muri hehe, ariko n'abagande nabo bambe n'abanyarwanda bakavuga ngo mu Bugande ngo habaye abarozi, abanyayuganda ngo abanyarwanda habaye abarozi. Aho batari ni he? Naho ko muhari. Haleluya. Ariko Imana reka nkubwire irishura. Nakuriye mu muryango, nagenda nyura kambivuge buhoro, nakuriye mu muryango uciye bugufi. Nagiye Bishop niwe nari ndi gusetsa nabo nazanye nabo, nari ndi kunyura ku nzu muno kavuga nti ndeba ya nzu imeze nk'iyiwacu we, inzu nyine, kandi ugasanga harimo n'amashanyarazi. Imana ishimwe. Ugasanga inzu iwacu uko hameze, warangizaga kurya ukarenzaho switi kugira ngo ibyo kurya bitagaruka kubera kurebeka nabi. Mwahakenze si aho hantu. Nkanyura ku nzu ukabona inzu nyine ukavuga uti Mana mubo gutabara n'aba barimo. Akaryama amaguru akaba gahinguka hanze. None se barimo ni benshi. Rero iyo tuje hano imbere y'Imana twese tubagatungana, waraye muri simenti n'uwaraye mu byondo nk'ibyamutuye, twese turasa. Kandi icyo nshimira Imana, iyo imaze kuguha ishiringi ukamara kuzifata, irazaga ikabihindura, ikavuga ngo weho ngo haya ishiringi nyinshi, ariko niwibeshe ukanywa ku sukari barakujana mu rago, nangwa harya ni hehe handi bajanaga abarwayi no iyo ngiyo barakujana iyo ngiyo nunywa kuri sukari, ahubwo uje urayigurira abakozi kugira ngo mbaringanyize umenye ko nkomeye. Ikakubwira ngo niwibeshe ukarya ku nyama barakujana uri gusepfura, ariko uje urayigurira abakozi. Yesu ashimwe. Nuko umushumba aragenda asengera wa muntu, aramubwira ati Imana igukize, ati mushumba, ati mushumba nsengera, ati kandi cyatumye uva mu rusengero ninje. Mushumba aravuga ngo niki? Ni weho, ni weho, ni weho wandeje ibi ngibi. Haza amaka umubiri. Ibaze mutu nkuko umeze buri munsi, hari igihe ufataga ukaba wagura sukari, ukaba wagura umunyu, mbe ubikuye mu mufuka wawe, ariko kugera ku rwego rwo kuja kubumba amatafari ndetse n'umusinzi akaba ari kukunegura, ari kukuvugaho, ibyo si bibabaje? Aramusengera, amaze kumusengera aravuga ati atari uyu murimo wa data ndimo, atari ibi bintu nishizemo, mba nkukubise ayo mabinga nkamanza nayamena. Wansenyeye urugo, umugore yaragiye, abana baratakaye bari mu kabari, abakobwa ntiwareba, ibintu byarashobye, burya ni wowe. Nuko aramusengera. Njyewe naje ndi kubibabwira, nje nta bushumba nshaka kuba umushumba, ni ukuja ku musaraba. Mwe mugumeho, nje ndaguma ndabaririmbira aho bishobotse, ni mu mpamagara nzaza kuvuga ubutumwa, ariko njyewe nta musaraba nshaka. Naje ndi kubibabwira abo bantu nazanye nabo, nti njyewe umuri umuhamagaro wanjye ni kuvuga ubutumwa, ariko ubushumba, ariko umugore umwe aba yakujengereje, ibaze nk'aba bagore bose kubayobora. Haleluya. Ariko n'abagabo hari abazengereza abagore. Rero umushumba aramusengera, arangije kumusengera ibintu birashira, umugabo arakira, bongera kuja kubaka urusengero imbere ya rwa rundi rurasenyuka, baja muri rwa rundi rusha, kuko hajemo amazima. Wa mugabo wasenye ikanisa atandika kuvuga ngo ni njewe wamukoreye ibi, itabi ni njewe warishize mu mufuka. Reka nkubwire aho wasebeye, kandi abagiye bavuga ngo byagucanze bazongera bavuge ngo byashobotse. Abakubwiye ngo birarangiye uje ubabwira ngo biratangiye, kuko iyo birangiye birangirira mu maboko yabo, byatangira bigatangira mu maboko y'Imana. Haleluya. Subwo none kutumbitse amabinga navuga ngo rero ndiwikirize, ubu umaze iki? Nababwenge ntabwo ndi kwiyamamaza ngo nshaka ngo muzaze mu kanisa yanje muzarorere. Haleluya. Hari umushumba umwe ngo yagiye kuba pasiteri b'ibicupuri, dore baragwiriye. Nene ndakuvuga ngo muragwiriye wagira ngo bari hano. Dore baragwiriye. Ageze ku mupasiteri w'icupuri aramubwira ati ariko reka ngo hakadagara nuko abantu baje baraza. Ngo mva mwa. Ngo Yesu nta bantu yantumye. Haleluya! Ngo oya, ngo abantu nibaza baraguha amaturo. Amaturo y'iki? Njyewe Yesu ntabwo yantumye abantu. Niba ashaka ngo mbayobore, azabohereze. Niba atabishaka, zirorerere. Si ubundi uyu murimo ni uwanje? Ubu turi kuvunika gucuze ngo ni uwacu mbe? Yesu ashimwe. Ariko uri gusanga ngo ikanisa ngo yitwa ngo Ndayisaba Emmanuel Ministries. Shano riraguye. None ibaye minisiteri yawe, ubwo Yesu avuyeho. Nshya izo kaneza ndazitinya. No kuvuga bakavuga n'izina ry'igice. Niba ari hano baheze mu Rukoro, nagafashe hano si mu Rukoro. Hanyuma ukavuga ngo Rukoro, ugashyiraho ADEPR, nawe ugashyiraho Pentecostal, ugashyiraho ibyumvikana. Ariko ubwo ibaye yawe, uzaguteganya uzamusohora, kuko ni weho wari umukeneye gusa, Yesu ntabwo yari amukeneye. Iminota irashize, Mana we, munyihanganire ko narangiza muri iyi minota bampaye, kandi Imana ikomeze kubahereza umugisha. Tugiye gusoma mu gitabo ca Judges, Abami. Yes, Abami ibice 5:20. Uwahageza nsomere. Ba kabiri. 5:20 haravuga ngo: Gehazi abeshya arabemba. Ego. Ariko Gehazi umugaragu wa Elisa w'Imana aribwira ati: Ko databuja yagiriye Namani uwo w'Umusamariya ubuntu, ntiyakire ituro yamutuye, ndahiye Uwiteka Imana nzima, ndiruka mufate ngire icyo mwiyakira. Nuko Gehazi akurikira Namani. Namani abonye umukurikiye yiruka, ava ku igare rye, aramusanganira, aramubaza ati: Nawe ati: Ni amahoro. Databuja arantumye ngo aka kanya haje abahungu babiri b'abana b'abahanuzi baturutse mu gihugu cy'imisozi ya Efurayimu, ngo arakwinginze ubamuhere italanto y'ifeza n'imyambaro yo gukuranwa ibiri. Nuko Namani aramubwira ati: Emera ujyane italanto ebyiri. Niko kumuhata, amuhambirira italanto n'ifeza ebyiri isaho ebyiri hamwe n'imyambaro yo gukuranwa ibiri. Abikorera abagaragu be babiri, barabyikorera, bajya imbere ya Gehazi. Babigejeje ku musozi w'iwabo, arabibaka, abishyira mu nzu, arabasezerera, baragenda. Burekeye aho ngaho. Yesu ashimwe. Tugire muri Yohana ibice 5, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 5. Nuko ndangize. Bampaye iminota 5, none ngejeje 10, kandi ntabwo ndi umunyamakuru ukwiriye. Ntabwo waje gusoma amakuru ya saa 7 ngo ujeyo saa 8. Murambabarira. Ariko 6. Ibice 5, umurongo wa 6. Yego. Haravuga 6, aravuga ngo: Yesu amubonye aryamye, amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye, aramubaza ati: Mbese urashaka gukira? Rekera aho ngaho, Imana iguhereza umugisha. Rero Gehazi yarabeshe kugira ngo aramuke. Hari n'abavugabutumwa ugasanga bari kwititiza nta n'akantu. Umuntu ari mu mwotsi, ari kubesha ngo ni umwuka. Haleluya! Ariko ubundi wowe utitira iwanyu ntawasaba y'amazi, uri muzima. Rero niba ushaka gukira, banza ukizwe. Utarakira, utarakizwa ntiwakira. Gehazi yagize ngo ashake ubukoryo yakoresha, yaze kwishakira ibyo kurya. Ariko reka nkubwire: ibyo kurya wahawe n'ababyeyi, ibyo kurya wishakiye ukoresheje ubwenge bwawe, birashira ukongera ugasonza. Ariko iyo ugaburiwe na Kirisito tuvuga muzima, arakugaburira ibintu bikagenda neza. Yesu ashimwe. Abantu barambazaga ngo: Umeze ute? Nkababwira ngo: Urebe inyuma ameze neza. Ndetse ntabwo meze neza. None se ubu nkubwiye ngo nta sente mfite, wabyemera? Ntiwabyemera, kuko nsa nazo. Nkubwiye ngo naburaye, hari ubwo wabyemera? Haleluya! Njyewe inzu nakuriyemo nayibabwiye, imeze nka ya yindi niyo nakuriyemo, nkurira mu muryango. Iyi iraboneye, iyi ni karina. Iyi ni karina mutayivugaho. Yesu ashimwe. Rero umukecuru nje naje ndi kubibabwira, ni mukecuru twabonaga sukari yacu yo mu kiro. Mukecuru yarwaye, yarwaraga imanika, na n'ubu arahari, ni nje bucura. Kandi muzehe afite imyaka 93, umukecuru ari muri za 80, bose barahari baracandeba. Kandi ni njyewe muntu urokotse mu muryango, kandi ni njyewe muntu wize mu muryango. Urukumva bitankomereye? Ubu bose bampanze amaso. Haleluya. Rero mukecuru yangiriraga icyizere akambwira ati ubwo ari weho wa nyuma, mwana wanje wihangane usome. Ariko nari mfite abaturanyi babi bashobora kuba bameze nk'abawe. Hari ibitongore byandika abana mu mashuri byitwa Compassion, sinzi uko mubyita, bagatangirira abana bakiga. Banyanditse ubwa mbere, uwari uri ku kanisa yo hasi baranyandika, bageze hejuru ku parishi baransangura, kuko uwandikaga n'uwasanguraga bari abavandimwe kandi duturanye bose. Ubwa kabiri barongera baranyandika, ngezeyo baransangura, bakaguma barashiramo abana babo, bagashiramo abuzukuru, ibageze imirunde enye. Reka nkubwire, muri iyo mirunde enye, mu bana bo banditse, umuntu ukomeye uri muri abo ni uwashobora kugura waragiye 500. Reka nkubwire, warwanya urwanira abo wabyaye, ariko ubwo ni umuriro wabasukagaho agasembayo. Mwabarozi mwe, reka mbabwire, mwabarozi mwe kandi muri hano, waraje ufata uburozi ubuhereza umukobwa w'umuturanyi, baramuhamba baramwibagirwa, kandi wabyaye umuhungu. None utanditse kumubaza ngo mbese kutashatse imyaka 40 umaze iki? Ngo nta bagabo babiri mu nzu, ngo mvira mu rugo. Asohoze nde ko wamupfakaje? Haleluya. Ubyaye umukobwa, wishe umuhungu w'umuturanyi, baramuzitse, umukobwa agejeje 50 nk'iyo uyu mukecuru. Ubu ni umukecuru nakumenye, ntawanyibeshaho ngo uvuge ngo uracari inkumi kubera urambyaye. Afite amaze kugeza imyaka 50 nk'iyo uyu mukobwa, none uri kumubwira ngo nta bagore babiri mu nzu, aje ko ari wowe wamupfakaje. Bana nawe, ibyo wabibye nibyo uzakora iki? Uyu munsi tugomba kwihambura ku miryango yacu mibi. Hari ibyo bakoze tutagizemo uruhari, none byatubereye ingaruka. Hari ibyo bakoze tutabizi, none byatugarutse. Icyo nangira amasaha, bwiruka vuba. Imana ibahereze umugisha. Mbwiriza kumara amasaha 2, kandi nababwiye ko ndi umunyamakuru, kandi abanyamakuru ntibaruha kuvuga. Rero ubwo nashumuruye ngo nenda kuvuga, ntabwo mwankira. Kandi ciza, nta muntu nabona ndi kubwiriza ngasinzire, kiretse nyine urimo sitani zirenga. Ubu wasinzira ute? Habaga n'igihe abacuranzi, njyewe narabatayiminze, nta mucuranzi amusore nabi wacu se bo ndi kuvuga, nta mucuranzi ukizwaga nabi wacu, ntari weho. Amina. Nta mucuranzi ukizwaga, iyo bageze ku jambo arasohoka akaja gutembera, akaja kugura soda. Ibyo murabibonaga. None njyewe kugira ngo mbashobore, iyo ngiye kubwiriza nshiraho akaririmbo, nabona abaye board nangwa agize yenda kugenda, nkongera ngashiraho akandi kugira ngo ngume muhambiririye mu system, tugume hamwe. Imana y'amahoro ikomeze kubahereza umugisha, kandi turabakunda. Tuzagaruka aho mudukeneye, turahari. Ntabwo dufite menshi, ariko ntabwo twabura n'umwe twafasha. Ari Imana ikomeze kubana namwe, ikomeze kubita. Imana turagushimye, tugushimye kubwira ijambo, uhabwe icubahiro. N'ukuri Gehazi yarabesha arabemba, ngo Yesu amubonye aramubaza ngo mbese urashaka gukira? Ijambo ruratubwiye ngo ushaka gukira nakizwe, ngo kandi hari ibyinjiye iwacu biyo tutagizemo uruhari, byatubuje tudashaka, byatumye tutabyara, ibyo twitandukanyije nabyo turavuze ngo nibiturekure, turavuze ngo nibiturekure. Reka tugenda amahoro masa, reka ubane natwe. Ibyatumye tudashaka amafaranga ngo dushakishe turonke, ibyo tutandukanye nabyo, ibyo mu miryango y'abatakijijwe, ibyo dutandukanye nabyo, duhereza amahirwe ya kabiri. Amahirwe wahaye Mukama Nowa, nuko amahirwe wahaye Samusoni, ukamugirira neza, ukongera ukamugarukaho, natwe utugarukeho nubwo turi abanyabyaha, wongera utugirira imbabazi. Zina ryo rikomeze guhabwa icubahiro. Turagushimye kubw'iyi minota, komeze kubana natwe, ukomeze kuturinda, ni mu izina rya Yesu. Ayo.